Naje kumenyana na Jeanne biturutse mu bintu byo kukazi hari ubushakashatsi twagombaga gukora gushaka abantu bakeneye ubufasha association yatangiye niyo gufasha abamama bafite ibibazo bitandukanye Natangiye association tubahumurize muri 2008 ariko ubundi urebye nari nayitangiye buhoro buhoro muri 2006 bitewe n'inshuti yanjye umugabo yari yishe uwo mugabo yahoraga mumena samubwira ngo azamwica arantelefona arambwira ati umugabo azanyica ambwira ko azanyica ngira mukore ko bitashoboka ko twabonye abantu benshi bapfa ubu nta muntu wakwica undi ariko ukeye umunsi umwe arampamagara ubwo abana be bakoraga izamu umwe akiga famidi undi akiga premidi bakora izamu barinze nyina ngo satamwice ise ubwo yari yaragiye Congo agarutse agaruka abana n'ubwandu noneho akagenda ashaka no kumuviura kandi ari umuntu w'ikimuga noneho yabimbwiye ava apremidi nk'isakumi mu gitondo umuntu arampamagara arambwira ngo umugabo yambwishe ntabwo rero nashoboye kubyihanganira nahoraga nikiripabiriza ko numvaga nta kintu nashoboye gukora urabona igihugu cyacu cyaciye muri jenoside yakorewe abatutsi abantu nyuma ya jenoside imitima y'abantu benshi yarashenjaguritse abantu barahungabanye abantu bararwaye indwara zidasanzwe izo bita psychosomatique za ndwara zigenda gutya zikaza gahora arwaye imitwe idasanzwe igifu mese bakagira za ndwara zidasanzwe ariko iyo habaye imiryango nk'iyi irabafasha bakongera bakaba abantu bazima akumva yuko ubuzima bukomeza ikindi nk'abo bana batagize amahirwe yo kujya mu ishuri abo bana nabo bagira amenya umwuga ushobora kumubeshaho mu gihe kizaza icya gatatu navuga nuko ahangaha n'espace abantu bahuriramo bakaza na wa wundi babuze aho avugira ibimuremereye akaza akagira ipanuisma akavuga agaseka akarira turanamubwira tuti nushaka urire nushaka useke kuko turabyina tukanezerwa ukabona yuko ubuzima bukomeza numva rero imiryango iyi ngiyi ari ngombwa cyane kuko leta yacu koko nta kuntu itagira ngo idufashe ariko natwe tugomba kunganira tukagira ikintu dukora kuri bagenzi bacu bahuye n'ibibazo nubwo leta iba yabikoze nta kubitagize ariko hari ibintu byinshi cyane natwe nk'abanyarwanda tugomba gukora kugira ngo igihugu cyacu kirusheho kujya imbere kive no muri ibyo bibazo hagira n'abana ubwo dutangiye abo bamama batubwiraga ko bafite ibibazo kenshi kubera ko afite n'abana nabo batashoboye kujya mu ishuri dutangira rero n'abana babo tubigisha imyuga twari dukeneye cyane nta mashini none nk'abasitse mbigisha iki bakavuga basi umwuga wo kudoda dutangira na twari dufite amafaranga ashobora kugura imashini nye ariko ndavuga nti dushobora gutangira n'abana 20 noneho batanu bajya ku mashini imwe abandi gutyo gutyo noneho umuntu aza kudusura aje abona ukuntu ikifuzo cyacu atugurira izindi mashini esheshatu tugira imashini 10 babiri bagajya kuri mashini imwe noneho bukeye haza abandi bantu bakabona nyine ukuntu bimeze kavuga ngo nanjye mbagura imashini 5 kugeza ubwo twabonye imashini zikwiriye abo bantu ubu hamaze kurangiza 120 bamwe bari abana babo bamama ariko nyuma tugenda dufata n'abana bamwe bahoze ari abakozi mu ngo abandi bahoze ari abaprostitute hariya za giporoso n'ahandi mbese uje wese akadusanga tukamwakira hari abari bambwiye kuko nari ntuye hafi gato bambwiye ati nyamara leta hano hari umumama uganiriza abamama bafite ibibazo akabakonsura nyine akababwira ko batari bonyine mbese tukaza mu magurupe ukiyumva ko nimba mfakaye ntabwo ari bwo buzima ntabwo ariko kuvuga ko ubuzima burangiye ubuzima burakomeza nuko tugahura n'abandi tukaganira umwe akavuga ibibazo bye n'undi akavuga ibibazo bye kumva ko atari we wenyine mbese ubwo bufasha bwarafashije kuko numvaga nta kindi kintu nashobora gukora maze gupfakara nyine numvaga nihebye numva mbese byanjye birarangiye ariko ahongereye hano natangiye kugarura ubuyanja mbese ntangira
kumva morale bitewe nibiganiro twajyaga tuganira nabandi ba mama nkumva ntabwo ari gimfaka yagiye nyine ntabwo ari gibi bayagiye nyuhugiye nyine ubuzima burakomeza kuva naza hano cyaramfashije cyane cyamfashije guhura nabandi igihe cyose yo duhuye tubanza gusenga tukanaganira ku bibazo bitwugarije ubwo noneho byatumye twiyakira tumera neza tutangira kujya dukora utuntu mbere nta kintu umuntu yakoraga ubwo nahise niga n'imashini hano nyirangije mbona n'imashini yo gukoresha ubwo sinkorera hano nkorera hanze ariko biramfasha cyane bigatuma mbona imibereho myiza ubundi mero uyu nguyu ni umuntu ugira impuhwe cyane pe ariko nta bushobozi afite ko n'abana baza kwiga hano biga nta kubuntu ariko ubonye ko afite ikintu yafasha ntabwo areka kugira uwo afasha agira urukundo udapfa kubona muri iyi minsi afite ibitekerezo n'umupayoniya abonye ubufasha agakomeza uyu murimo yatangiye byanezeza cyane nyuma y'ikiruhuko gito twari tubonye reka tubabwire ko twishimiye kwakira Jeanne ndetse na Natalie muri studio yacu ya Airtel Touching Lives Jeanne muraho twishimiye kubana namwe nakoze cyane Natalie muraho urabona umeze neza Jeanne umutima ufite ntabwo usanzwe ese niko wavutse cyangwa byaje nyuma uko ufite umutima udasanzwe wo gufasha kandi ufasha abantu bakomeye kuko burya abadamu nibo bababara cyane burya bikagaragara umugabo ashobora kubabara ntubibone ako abadamu iyo bababaye kenshi bagaragaza akababaro kabo usibye ko navutse mu muryango w'abakozi b'Imana bakunda Imana banyisha gukunda Imana no gukunda abantu ariko naciye no mu bibazo byinshi kuri Jenoside mbura abantu mbona ukuntu abantu bababara ku buryo iyo mbonye umuntu babaye wese bikora ku mutima wanjye muri urwo rwego rero numva uko nashobora kose nafasha abantu kuko bintera imbaraga nkumva yuko nanezezwa no kubona hari ikintu cyiza kizima nakoze nkumva n'Imana yabishimira kandi nanjye ngashima Imana ibishoboje kubigeraho Jeanne rero Airtel yaragusuye isanga hari ibintu byinshi ugenda wigisha abo wakiriye yaba abadamu cyangwa se abo bana ariko mu kubigisha kudoda ntago ari ngombwa ko umuntu namara kumenya kudoda namara kudoda umwenda azajya kuwuteresha igifungo ku mashini yindi kandi muri bwishyure cyangwa se namara kudoda umwenda ntago bazajya gukora ku ruhande kugira ngo bajye kwishyura bya bindi za mashini zindi mudafite usanga kenshi abantu bafite za mashini zidoda ariko badafite babyita gufofera gusirfira ariko mu kinyarwanda cyiza bavuga ngo gufofera usanga kenshi udafite ibyo ngibyo bigutangisha andi mafaranga ayo wumvikanye n'umuntu yakagombye kukwishyura ugasanga utangiye kugenda uyatanga ku ruhande Airtel rero yararebye isanga mukeneye amamashini amamashini yo kudoda mukeneye amamashini yo gutera ibifungo ku mwenda mukeneye imashini zimwe zikora broderie mukeneye byose Airtel yararebye risanga igomba kubaha ayo mamashini kugira ngo abafashe mu buzima bwa buri munsi ndetse no kugira ngo baba adamu bose wakira n'abana bose wigisha ubigishe banagire naho bakura babone uko badoda umwenda urangire neza bitabatangisha andi mafaranga ku ruhande murakoze cyane turishimye cyane murishimye cyane Natali ndabyishimiye nanjye urumva ubyishimiye gute niki kintu wumva kigiye guhinduka ikintu nishimiye nanjye ubwanjye nari narahize imashini noneho ibyo byo gutera butoniyeri no gusifira nabyo nshobora kuzabirangizayo
eh kandi nabagenzi banje bikabageraho kugira ngo bashobore kugira ubuzima bwiza turishimye cyane okay turishimye kandi no kuba mwitabiriye ubutumire bwacu hanyuma tubabwira ngo mukomeze mu beho neza kandi umutima ufite nyagasana ajya komeza awuguhera umugisha ni ikintu gikomeye cyane murakoze cyane murakoze nawe turabashimira namwe mwese mukomeza kudukurikirana mu kiganiro cyacu iyi ni Airtel Touching Lives aho Airtel yifuza kuba yagira ikihindura mu buzima bw'abantu bwa buri munsi babandi bababaye ndetse na ya mishinga igerageza kugira ngo ifashe abantu babegire kugira ngo bave mu buzima barimo bubi mwibutsa yuko wifuza kumenya ibindi bisobanuro rwadukurikirana ku rubuga rwacu